Yanjye noneho ubu nzamenya amakuru ye bigenze bite? Asigaye yaranyivumbuye, ndamufata ndamuhamagara ntamfata kuri telefone, ntashaka kunyikoza. Hajya ngo ni uko ngo nsigaye nkora akazi ko mu rugo. Ibi nabyo, aka kazi ngomba kugasezera rwose, nkisubirira iwacu, nkajya kureba ko yakongera akamvugisha. Ariko se agafoto ke nirirwa ngendana, baba we, cyakoze yari mwiza. Aho ngo we, wowe wahoze uru ruhavu ne warusize ruranga shagenda, wari mwiza n'ukuri kw'Imana. Ariko aka kazi, uku kwezi ngomba kukwishyuza habura umunsi umwe ni Ibi ni ibicinutse. Ukwezi n'igice gusa, nkahita nsubira iwacu kumureba, kuko Imana wari icyuki pe. Aho ubonye ushaka kwigendera, kankora akazi k'abandi, usanga mu kanya mabuye aza kunyitendeka, dore ko nabonye nawe asigaye agira amahane ko aha mwana data. Ndamaze, ndamaze, ariko iki gicucu kiba kiri mu bikira, urabona n'izuba kiba kinsohoye. Se ndi guhamagara wa gicucu. Namuhamagaye se mabuja? Ibiryo byashiririye, uri hehe? Byashiririye se? Byashiririye nyine. Urabona kiriya gicucu ngo kiranshiririza ibiryo kiri mu mafoto. Ngiye kurya ibiryo bishiririye ubwo uri mu mafoto, wanjije. Ngandebera nkawe, ubwo iyo myenda yarayifura ryari? Mabuja, ni mu kanya gato, hari uko imana imyenda ndaba nyirangije. Imyenda Ahubwo ingana ko mbanze utyo? Ndangiza n'amasahane, mpite nza. Iyi myenda yo ni iminota 2 gusa. Ngaho nyine unyumvire nawe, ibindesha umutwe byo n'ibigerwa nk'icyo ni cyane kiri gukomanga ruriya rugi. Wayakirira ubundi wagira ngo nicyo cyarushyizeho. Oya, have itondera nza gufungurira. Rurabiza byigiye byisarishije. Ndashaka. Urugi uri kuruhonda ni urwa so, ni urwa nyoko, cyangwa ni urwa nyoko Wajya wawe? ufungura vuba. Toka. Eh? Wowe ubundi nta nubwo nkuzi aha ngaha. Ko ntabwo ujya umenya ko Wowe uri umukozi igiki se ubundi? Nyoko ari Taka muginga. Bwira ibyo Nsabira ndakubaza. hegereye aha, nta muntu n'umwe Nyoko uhari. ari hano. Nta muntu n'umwe uhari. None se ko nkubaza ntusubize? Mabuja se ubundi mushakira iki? Eh? Ko ari mabuja Ako ni ushakira nyoko. Ushakira nyoko ushinzwe ukimenya. Wajya umenya akazi ushinzwe, ukamenya ko uri umukozi. Ndakubwiye ngo nu rero Subiza ibyo nkubajije, nyoko imbere utari arahari wantera cyangwa umujinya ntawe uhari? nkahita ngutura umujinya wose banteye kuva mu gitondo. Genda ubwire nyoko kumushaka. Genda se. Ko ari mabuja ni nyokobuja wawe. Genda shajya ukora akazi ushinzwe. Taka. Ngaho niba wumva uri umugabo, ngaho injira nkubone winjiyemo hano. Izi njiji ze ziba ariko ziri kuza ngo zirakwishakishwa. Genda jya mu kazi. None se uyu iki kimwe kimuziranye he? Genda. Databuja ntawe uhari, ndabwira databuja. Aho ndamubona hose ngenda mubwira. Genda jya mu kazi. Awa utagira ngo Ubundi buriya mukozi ubu. We. Aba yiratesha abantu. Ubundi wazakira Gukanga nde? Gikoresha iki hano? Toka. Toka nawe wanjye. We ufunge hano se. Mwumva kapfe nawe. Ya mukozi wawe uba wigiriye ndakoreka. Ubundi nkuriye wamukuye he? Reka rekana nawe, buriya n'ubundi niko ateye. Sha. Toka. Tuzi baho nawe. Itonda ahubwo boss aze n'imiti nkwereka. Ukuntu imiti andushumika none urebe. Urebe ko ataragusanga iwawe nimugoroba. Wangegeraho. Twigendera mwihorere. Karibu nunze. Hano n'akazi k'uyu munsi nsa none nakarangije. Ibiryo byahiye, amasahani nkaba amaze kuyoza, bikaba kabaye ubundi. Ndabona n'amasaha ya boss yo gutaha ageze. Nkanze ngire mutegurire ameza, ubundi aze mitendeka ziriya mbwa zari zashatse ko nyejyaho uyu munsi. Hari reka ngende ubwo bataza no kusanga aha ngaha. Si byose? Cyo tuzasubira ikindi gihe, ariko uriya muhungu nyine uzashaka ukuntu ubwira uko ubihindura. Sawa, naribi. Sawa sawa. Aho nta muntu urahara wenda amasa. Bose warumamagaye se? Bimeze bite se? Miriwe mute se? Twereye neza. Akazi kagenze gate se? Aba ari imvune gusa. Ewe we. Cyane rero amakuru mfite uyu munsi none ndi kuyagurisha. Yahise ko nawe situza ntajya nzihaga. Amakuru ndi kuyagurisha, ahubwo uratanga angahe? Ahangaha ahubwo se Ewe, amakuru we. ubwoko ki ni No, no. kijyanye n'iki? Ubushize sinakubwiye ukuntu mabuja yazanye agahungu hano ukama 2. Noneho urampa 4 kugira ngo amakuru Ikibazo ufite cyawe nyine. nta n'ifoto ubu nyereka kandi ufite telefone. Ifoto ze noneho ugira ngo ifoto ni ngombwa. Nase nzabafotorere he? So ubundi kugira ngo bigende bite? Nzabafotorere muri saro, mu cyumba hose Gusa bajyayo. nyine wababoneye. Iyo yaje hose bajyayo. Ushaka ngahe noneho? Uyu munsi rero urakuba kabiri urenzeho na fanta byonyine. Nta bintu wizi byinshi. sari ikibazo cyanjye nawe. Nta kibazo cyanjye nawe, ariko nawe nyine amakuru utabasha kwibonera nyaguha ari uko uyaguze. Ese ayo makuru wajya uyigumanira ahubwo mpaye raporo. Njye nyigumanira. None se bumva kandi ibintu bizagukora. bambwira, ibikize bizankora. Yawe wa Ibintu mbwira bizaguhenda. Ndabaza umugore wanjye ntabyemere. Wowe ubimbwira Noneho nta uyu gihamya munsi nta niyo mpamvu kintu. nakubwiye ko urakuba kabiri. None utabyemera Biragaragara mpite neza. nitahira. Yawe wa ahubwo ubwo nuza kumva ari ngombwa uraza kunshaka. Kandi nawe sinjya nkumenyera. Ibintu byawe byose ngo nguhe ngo nguhe. Imyenda yanjye yimazeho, inkweto zanjye z'akazi dore nizo uba wambaye buri gihe. Nta n'umubosi wambara inkweto kabiri. None warangiza ngo amakuru ngo ugiye kumpa nayo ngo Amakuru ndayishyura. uzajya uyagura. Gute nyine? Ubwo inkweto none se utayimpaye nyine Wari waguze kuva waza. Ubundi Ubaze ko ukora n'inkweto zifunze mu rugo. urya amagufa barayembwa. Ngaho ntera story rero. Noneho ariko twemeranyije ko uranyishyura. Ngenda kwishyura. Dore ukuntu byagenze. Byagenze gute? Ubundi Mwiriwe. Yewe mugore mwiza. Yego. Amakuru yawe. Ni meza. Mwiriwe mutera. Wese umeze ute? Nanjye ni umuntu wo mu kazi gusa, dore umukozi wawe nawe abahise antinda. Ariko se wowe uzajya uza unangira umugabo mwiza. Yewe ntari. Umuntu ntabwo mvuga ko uzana abagabo bakirirwa hano niba databuja yagiye. Ntukazajya uza umutangira. Uretse nze mbanze mubwira abo ukuntu byanze umva rasi. Please subscribe my channel and press the bell icon to get free content.